Turi mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Nyagatare kuri stade ya Nyagatare benshi bazi yitwa Gorogota hagiye kubera igitaramo benshi bategereje kikaba kiri butangire saa 9 z'umugoroba tukaba twageze hafi saa 12 nta n'umuziki urumva nta n'umuhanzi n'umwe urajya kuri stage ahagana saa 12 n'iminota nk'icumi niho twumvishe DJ atangiye kuvuza imiziki urate ko yageze hagati gato cyane hakabamo ibibazo umuriro wo muri stade ukabatenguha ibyuma bikazima abafana nta numwe warebaga umuririmbyi kumitegurire y'iki gitaramo abahanzi ba Nyagatare nibo bagombaga kubanza kuririmba kugira ngo abahanzi bakuru nabo baze gukurikiraho ariko kubera ko byatangiye bitinze abahanzi ba Nyagatare baburijwemo haririmba abahanzi babiri gusa mu gihe hari kuririmba abahanzi barenga 15 barasaba ubuyobozi yaba utegura igitaramo cyangwa se uzagitegura ko yajya anoza imikorere cyangwa se imitegurire y'igitaramo kugira ngo nabo bahabwe agaciro ku buryo babyivugira yuko abahanzi bo mu mujyi wa Kigali babagezeho bukabona baratunguwe ntibari bazi ko Nyagatare haba abahanzi kandi mu gihe bivugwa ko bafite uruhare mu bateguye kino gitaramo iki gitaramo kuno tukirebye kigaragara ko kitateguwe neza ku buryo nyine uburyo cyari cyateganyijwe abahanzi bari bagomba guperforminga urebye ntabwo bakoze nasuzugura abahanzi bakizamuka byo ni ibintu bisanzwe gusa nanone bigaragara ko cyateguwe nabi ntabwo cyari gifite umuntu usa nkaho yagiteguye buri muntu wese yayoboraga muri make buri muntu wese asa nkaho yayoboraga ntabwo byari biri mu rongo neza namwe ku mitima yanyu nyine murumva mumeze gute ku mitima yacu ntabwo ni byiza kuko icyakenewe cyakozwe kandi hariho n'abahanzi bashoboye kuba bajyaho bagakora nabyo twabishima ko cyabaye mbese muri make cyabaye gusa ubundi butaha nibyo njya kugerageza gukora ikiganiro nka kiriya bajye bagerageza gutegura icyo bita umuteguro kigaragara ko nta muteguro wari urimo rwose byateguwe nabi ni ibintu byari birimo zagara cyane aho wasangaga nyine abasani ba Nyagatare ntabwo bisanzuye bose ngo baririmbe uko byagakwiye tu abahanzi ba Nyagatare byageze igihe batangira kugira umujinya polisi ikora iki murabona ko hano iri kugenda ibasohora ku bintu bitari bishimishije nk'umuhanzi wari witeguye guperformingira mu karere k'iwabo urebye soundi yari muri stade mu by'ukuri yari iciriritse ku buryo n'umuhanzi yavugaga ikintu n'abafana ntibabe bacyumva indirimbo yajya amari nziza igahita ihinduka mbi ndabanza gushimira ubuyobozi bw'umurenge wa hano ndetse n'akagari muri rusange batekereje kuri iki gikorwa by'umwihariko bari bakumbuye n'ibitaramo bari bakumbuye kubona abantu babataramira so nabyo numva ko ni byiza ni ukuza kwibutsa ariko nanone tubataramira kugira ngo tubereke ko tubishimiye muri rusange Nyagatare si ubwa mbere maje nageze muri Nyagatare muri 2003 ngiye gutereta uje gutereta ngeze muri Nyagatare 2003 nsanga umukobwa ari mu kibata usubiramo ngo usanga umukobwa oya wabyumvise so ni ukuvuga ngo Nyagatare niko karere keza kagira abantu beza abayobozi beza bitavuze ko mu Rwanda abayobozi ahandi ni babi ako mani niba ujye muri mu karere kubona meya yishimye gitifu tumukunde yishimye man you know like we here because of her man you know what I mean abaturage cyangwa se abafana ba Nyagatare inaha intare y'Iburasirazuba urabizeza ko n'ubundi amasho uzayuza kuyakora nta kibazo kuko wasanze abafana ari munange fresh igihe cyose jyewe ntumiwe ahantu bantekereza yuko hari icyo abahatuye banyifuzamo cyangwa bashaka kubona from imiziki yanjye ya
ndabona muri kurya mapicu turi kwifatira agafoto wagezemo rero mu ntara y'Iburasirazuba se usanze bimeze bite ese byishimo bimeze bite mudu nk'abantu bari kumva Flash TV mu kigano Celebs Magazine wababwira ko bimeze bite mudu ni gangster cyangwa cyose ni so gangster amubonye ameze fresh mudu ni sand kumwe na KMZera kumwe na Soshomula Niko ya zevari ko. Bose kabisa muri kongo. So inara birasira zuba bakunda kuvuga ko badakunda bahanzi badakunda ibintu by'imiziki se wobonye mudu bimeze gute niko koko waje kubyumva niko bisanze. Ntabwo nzi ko badakunda bahanzi. Ibyo ntabwo nanyiriza ko nzi ko bakunda abanyarwanda. Ariko ubonye bitabiri tarabwa Rwanda ntabwo twazanye n'abanyarwanda. Ikindi bakunda umuntu. Uko nanjye ndi umuntu n'abari abantu bakunda umuntu so bishimye kubona abantu bishimye kubona umunyafurika bishima kubona umunyarwanda rero turasaba amakampani cyangwa se utegura ibitaramo ko bajya bubaha umuhanzi bakamutegurira umuziki mwiza kugira ngo umuziki ubashe kugira agaciro n'umuhanzi yishimire ibyo akora ku rundi ruhande twashimira ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba kuba bwari bwemeye gutanga stade urubyiruko cyangwa se abafana bakishimiramo mu by'ukuri ikintu batekereje ni ikintu cyiza cyane uretse ko nyine bitagenze neza kubera imitegurire y'abari babiteguye hasi ariko turashima ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare kuba bwahageze ku buryo na meya nawe yarahari mu byishimo byinshi cyane kurikirana showbiz ya hano Nyagatare uciye kuri Flash TV ikiganiro Celebs Magazine nge nitwa DJ Clue 94.4